mama nawe ndagukunda cyane utwo tumini twawe izo mini na ya makora yose ijya wambara na bya bindi byose zishobora gukora bigakurura umugabo wanjye ubyibagirwe Sana kagabo kabafitiguze uba ubwiza ukuri nta mafaranga ugira ubundi subuda asuno wambara nayo magazi muhanda hano yanatseka hari amafaranga ugira cyangwa ndicuza genda uba ubwire rero n'ikindi taruzi nawe afite yangiye yose mfite muri telefone hanagura atazajya n'umuntu yabona usiba usigazamo ni Hello. Oui, hello. Mtutesi. Sha, mese neza tu. Gusa kubera imana ndaho ndakomeye ariko kubwa abantu urabizi ko ntabo naba ndiho. Subise sheri. Okay. Sha, ino jang simba bese kubyabaye nakwitwa yo nabi. Ahana kututse nang suzuki yake. Mbabarira past kwiyo. Eh, nakubabari. Ega nago nakurenganya nawe showe. Ndese kurambabari kandi burya urukundo rwiza no rwihanganira buri kimwe cyose kibaye wa kuzi aguse tubonenye gute sha giye zashakira cyose nzaboneka nta kibazo kereka tubonane muri weekend cyangwa se undi wanyerekaza akambwira muhoza na n'umuntu hari ndi ngenye ndahari tu ndahari tu nta kibazo uranzana iki se shaka se nzakuzanira gakidia shambe nzanire ugati nzanire na sosiso ubunyobwa n'amata ndashaka n'amagi nzanire amata inshyushyu n'ikivuguto bitandukanye nzanire mbere yo kuva mu rugo nakwereka kure komande bakore pizza nzanire Nzani na chips n'umugati bimbabari nzani imigati y'ubwoko butandukanye ntabwo nyikunda yose nzani na sesame penda sukunda nawe na mayonnaise yashize kandi ndashaka kubyibuha na bureba nyine shabu nzani na ka verrouge sibyo nzajya manuza mbe unzanire n'ibindi byose ubona bikenewe si byo warangije nyine ndabikubwira ntuhagera mba sheri arakara wibagiwe kandi karaka ingenzi iki se nibagiwe pe wibagiwe kuvuga ngo ndazane n'icyapa cyanditse alimentasiyo kuko ibyo bintu byose wantumye ndi kubona aricyo cyaburaga ale Arandiwe imbwa ngira nkuta. Nayiba imbere y'imbwa nk'iriya. Ananye niteza imbwa nk'akabya. Sisere bibaho kuko abantu bose bamufite mu rugo njyenyine. Ndeko matse neza ubundi nikomereze byinshi zanjye
nta muntu gikacyaba ubu muri iki gihe usukura agashyira nari ufite amafaranga se mufite ikihe kibazo none se kubyo amuntu amuzi gabashe mpaga service gatoya wafashe kama kotakti ziwe nibise kama njye ndi seriye mu kotakti ziwe rwose nziguhe ntabwo nawe urakabye yewe sima gusuka imboga zibona abantu ashyira rwose ndazishyira kera ke sawa merci beaucoup komanda we marayika ninjije koko wari kubona ngiye mutesi nabura ahantu mba koko nonganiza kuba ahantu nk'ahangaha ngo nabuze inzu cyabuze ni abasore bafite amafaranga ngiye ntabwo nabuze aho mba ahubwo si ibindiro nzayikina ntera nze nkwereke Halo? Halo? Kami bitese? Mukuru mute? Uva, harya waramaramaje neza neza ntabwo uzagaruka. Ubu uzaguma kwa mukuru wawe. Umva nyine hari service nashakaga kugusaba. Hari deal ndimo izamara hafi 2 weeks. Urumva ntabwo ndi mu rugo. Nagira ngo gusa nimba bishoboka nyine ko wajya mu rugo. Then ukaba ucungira inzu nyine n'ibintu. Noneho ninza nzaguha aho wana ni deal uyunguka. Shamute nabo byashoboka pe nabo byashoboka nagiye kwa mukuru wanjye numva natamubwira ko ngiye kwava shana nabo byakunda pe ntabwo rwose usumba wogana namubwira ko ngiye kugenda kandi yangize amahirwe nari mbonye uko magera nayo ibi bitekerezo uraza kumbwira sawa umunsi mwiza sawa mwiza ngo kanekereze neza ko nzabigenza Marayika, this masking. Ntabwo wabyumva bimeze gutya ni umuriro ubu ngubu turi mu rukundo mwana we ntabwo wabyumva wabare nyine ubu bari mu rukundo rw'umuriro ubu urabona ntabwo ari umutipe nk'uriya ufite amafaranga ngo ngo murakundane kuva icyanzanye hano nikirangira nzigendera n'ubundi ubu disikazi ngo nabuze ahantu ho kuba nawe kazi ko nabipanze nkikabona na n'uriya mugabo sultani nta kibazo ariko kagaje karame no mubwira Naje nabitabye mumbwire. Kagaje. Karame. Hanyuma se harya ubiga mu mwaka wa kangahe muri kaminuza? Niga mu wa kabiri. Okay. Bo, ni karibu rero. Waje ntahari? Ariko ndakeka barakwakiriye neza hano muri rugo kandi urisanga. None se ko mwari mumbajije umwaka nigamo mwamushaka kundangira akazi mbo urebye nagira ngo umenye igihe uzamara hano ukuntu kingana ni numva uzaharamba mbo nshaka gukora akantu haka business gato wihunagaje umwaba mukora mukajya musimburana wenda nk'umugihe gaje adahari ukagenda ukajyaho nawe mu gutageza amasomo ku ishuri Ndiza cyane cyane mwamukoze. Mwamukoze ni ukuri. Mbona nakitse ko byabafasha wenda. Yaba ari byiza cyane. Wabyishimira? Cyane. Mwamukoze rwose. Ese hano wahakiriye gute wahabonye gute mbese muri makeya? Nta kibazo wanyakiriye neza. Bo hano rero dufite ikibazo. Mbo umukozi wacu ni ukunda kuderanje cyane abantu atazi. Ariko ndakiko zamwihanganira. Naho mukuru wawe we muraziranye urumva nk'umuntu mwariranywe uramunamuzi kundusha muraziranye cyane naho nge ibyo ntacyo twa dushaka kugira na rwose na kimwe ubundi rero ikaze ngo ino bisandura no muri rugo icyo uzakenera cyose uzagikore aho uzashaka kujya uzahage mbese ntuzagire ahantu hamwe wiheze nyine ndabashimira cyane pe ndabashimira Imana wowe umugisha mwinshi cyane okay
sawa none musubire mu turimo twanyu. Cyagiye none. Manyoa! Nesura bona wewe bari byo wowe twa turimo wowe ni nzaya nkutuma ibintu icyo bimorera sibyo pe nese tuzabana nese ne basi biri ki arubika amafaranga nese ngo nanjye nyabite ako nawe ibaze nuga nako mututse gatekeeper yabitse amafaranga watangira kwibyinja nabo mututse pe gatekeeper ni ibintu byiza batangira kwibyinja nyine ukabona abantu bose bakagusaba amafaranga atangira uko nasuzugura hano kandi ari hano tuzakura igishoro cyo kubana kuko ntabwo byumva byo kuzuza kandi byo kuko ntiri ubwenge nzi ubwenge no mu ishuri narane narangiye narabyibagirwa ariko ntibagirwa kuri ko nyine uvuga ngo kimwe na batatu twumva imyenda yaga kukubaza ya telefoni ikoresha ugakati se kuki ineje sarisa Sa telefone bayikoresha icyubundi. Ndabwira telefone agasuka ari iyo ma password yo kuri banki. Nyine nyine aya mafaranga yanjye akora gahoro gahoro. Nanze kuyakuraho icyarimwe ngo sarisa atazabikeka akamfata. Nzajya kuyakuraho gahoro gahoro gahoro. Namara gushira twigendere tuzajya kugira kuba. Niko. Aba ni ibintu bimwe. Eh, na, ko bebe. Wowe, erega ntabwo ni ibi. Ahubwo mba mbwira. Reka sigara hano. Jyana ruguru gato. Katamara baka nari sibyo sireho bana ni chance ariko bizuwe nkumenyeje bizuwe ya naza sawa za Bimeze bite manywa w'umuteka mutwe? Ahako kado. Ubona uko nawe umuteka mutwe kose nagera kuri level yawe koko. Umuntu wihandagaje ukajya gukondesa costume kugira ngo ujye gutekera umutwe mushiki wawe ngo ukora muri ministere. Uvuze ibyo uranyibutsa ahubwo. Gute wagiye gutubura mushiki wanjye ukamutekera umutwe. Ukamwiba amafaranga ubeshya ko papa rwaye. Warangiza mbega manywa we. Cyokoze uru rugo wararusebeje. Nuko uru rugo wararusebeje ubuse. Gose uramutse usandare warusebeje. Ahubwo se ukoze hasi nyibusibuye. Bose yaba yabyize ngo muhe raporo y'urugo. Raporo se buko ki? Raporo nyine nk'uko nyine biri mu nshingano zanjye. Ngomba kumuha raporo ko wasigaye urarana na uryamana na mabuja mu gihe atarahari. Apo nibyo. Nibyo nta kibazo. Neze nge ugira ngo hari cyo bose yantwara? Eh. Bosi reka nkubwire nibanga. Bosi ntaga ndusha ubugabo muri uru rugo. Bosi se ariko reka nkubwire kado. Eh. Ugize ngo mwako. Nganga bosi wenda yakubije. Bosi se ndabwo. Bosi se ndabwo. Eh.